ariko munyitege guys hari n'undi kubakorera mama mama nanutse muri iyi minsi ndi kugatsa mubona kiryo fitu nkubera nyine akantu ndi nikamara gucamo neza nzaza ngabatse hagara rubereke no okay ntango biratungana neza ariko biri hafi uzahagarara ubereke nagufuga sheri wa gicari yam muraho neza muraho yambi bibizo byinshi ndabasuje mwese aho muri bakunze bacu nani bakumbuye pe nimba na mwari mu ngombe nimuze muri comment mu bitubwire ugatse twari tubakumbwe tubaye kaze rero abashitsi bashyashya cyangwa abashitsi sibwo bavuga gutera abashitsi bashyashya abanyo aba shitsi muri kibugo tubisho tubahaye kaze nanone tubahaye ibibizo sude rero mbere yuko nangira mbaje mbisegureho nyine hari ikibazo mu kiri inyuma tukiri gukemura n'igikemuka ntabwo muzongera kutubura pe ntabwo muzongera kutubura rwose uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine nta nubwo ndi kumwe na Gashema wanyu umugashema wanyu niwe uri gukamera uyu munsi niwe wabaye umukamera wawe mani ntabwo mbere ngo mutwereke uyu munsi ari inyuma ya kamera arabura akaba Gashema arataha uyu munsi rero ntabwo muri mumubone ku maso ariko ejo muzamubona gusa ndi kumwe n'umubyeyi mwiza cyane icyuki murabibona ko asa neza murate neza kumanuka ku maherena meza ku makeup zidasanzwe ku gasatsi kadasanzwe duhe credit ku muntu waba gusize makeup kuko urasa neza bishyure bamwandike niba mushaka nukuri bagusize neza urasa neza cyane tugwaye ikaze kuri kibobo tubisho n'ubwa mbere uje kuri channel yacu ariko nyine ku bantu bazi family kibobo na gicari baramunze kuko kuri channel yiwe ni nkaho narayishimuse channel yiwe amaze gukora ibiganiro byinshi pe abantu batarajya rimwe haracikanwe by the way munyarukireyo banayita gicari tv show turi n'imanga Chibubu TV show ali gicari TV show turi aba twin nkuko turi bari ni twese ariko turi ba big man ariko munyitege guys hari n'undi kubakorera mama mama nanutse muri iyi minsi ndi kugatsa mubona kiryo fitu nkubera nyine akantu ndi nikamara gucamo neza nzaza ngabatse hagara rubereke no okay ntango biratungana neza ariko biri hafi uzahagarara ubereke uzahagarara mujye mu gutarara mpindukire muvuga ati wow reka twakire uyu mubyeyi rero atwibwire atwibwire abakunzi bacu nyine tuganire nawe muziranye tubagahaye ikaze wakwivuga murakoze abakwa kibubu bahita gicari Mutesi Juliet nabandi mu mama w'abana bane n'umutware bashyavaga umutware umwe yishimiye kuba kwa kibubu TV show ndabakunda mugira amahoro y'Imana bagusanga kuri mwanyarukira kuri gicari TV show dukunda abashyitsi mugiye mukore subscribe uvuze umutware rero mpita nibuka akantu umutware ni iki umutware ukwiyobora
ibintu byose atwaye iki atwaye umuryango atwaye urugo yes azu ko abanyarwanda bakera ntwara rugo peneka ndabyumva yego abantu bagiraga amazina yabaga arimo ubusobanuro bw'ubwenge yego wishaka kuba kumuvuga neza uvuga umutware turagushimuje mutware mutware naguvuga sheri naguvuga sheri uko sheri uvuga umutware umutware suje umutware wa gicari yam niyo mpamvu rero dukwiye kuvuga ngo abatware bubahwe ubwo ba mutima w'urugo nabo bubahwe ubwo umugore utavuze darling sheri ubwo nawe ni gute ikinyabupfura umugabo kugira ngo umugabo kugira ngo yite umugore we nyabupfura reka abagore twe dukunda utuzina tw'uduhimbaro oya uyu wanjye narwo wapi pe maze niyo yakwita abagabo rero kubera ko ibyo bintu batabigira ibintu byo gutetesha cyangwa byo kugira ute tetereza akazina kose yakwita katari izina ryawe katari izina ry'umwana wawe kagushimisha ariko abagabo bo ntago bagira ari romantike cyane bo niyo wabita ngo papa w'abana nanditse byawe mutwaye ariko nkanjye nyese ngo papa mama kare arumva hari akantu uwo munsi kabaye yakoze iki uyu munsi ko batagitse sheri cyangwa kibubu iyi cyane pe haba hari ibintu byinshi shiryo ariko ushaka ukuntu izina ryanjye rya kibubu ryari ryanjye njyenyine none naritanze ahantu hose ariko nyine ni uko mbakunda ni uko naje gusanga ya gicari rero ni muntu ki yabibwiye se watwibwiye ariko mu buzima busanzwe umuntu utakuzi ubonye kuko ubonye bwa mbere kuri kamera wamusobanuraho ibintu bitatu bikugize cyangwa bikuranga ukunda abantu uceceka witonda baraza kuyibona mu kanya kuko hari ibintu tugiye gukora ariko nabo barabibona nditonda ndaceceka ndubaha arubaha akunda no gusenga ni pasiteri nkunda no gusenga yanga amafuti ibyararakara ujya urakara iyo ndakaje ndarakara ese urarakara ukabigaragaza yego yego cyangwa kuzi neza ariko njyewe bijya bigora hagati aho rero yanze kwivuga neza si ibyo se yashaka ibindi ni hari n'ibindi bibagiwe kuri iyi cano bategereje kumva ibi cyangwa ndabivuga finali ivuga twumve nyibutse nana nibagiwe uri iki mu buzima bw'umuryango wabagashemo uri iki uri inshuti yawe n'umwana w'urugo uri iki ndi umuvandimwe uru rugo ntazi ikindi ni iki ubikira ibanga ubikira ibanga ibanga se ni iyi guys muri ba bantu tujya dukunda kuvuga ba gashema baba ex bose yajyanye kuba babonye viza yo kujya hanze arambeshye umwe muri abo bantu ijana yamuteye amasha babona n'umugabo ariko mbana urambeshye nanjye ntabwo ndi ex karabaye shu barakwihakanye uretse nagaruka uraza kubisobanura iyo ndi ex iyo utambeshye ntabwo ndi ex ra ngaho dunoze kubihakanya ndi wese ku mugabo warafuha ubwo utangiye kubihakana niba utari ex we uri iki turaziranye wowe muziranye gute
wamuziranye gute nase ka rumwana w'urugo gisinda byakora no muvandimwe wa hano no muvandimwe wako kujya ati wa bavandimwe ari ukuntu byagenze oya atakara gachi yamo nuko dukunda ayo we mana we sigaye nseka gutya nkababara seka cyane buri yashanda naseka byo atansiyo ndanaseka doye na makeup zanje zivuye mumeze mute se ubundi ahandi suhuje abantu mwese aho turashimana katubanza dusuhuza abakunzi ba Kibobo aho muherereye abo munara zose turabayambiriye mugiye gashema dahari reka tubabwire yambi ubwo namuhagarari eh hagarara ex wawe ngawusuhuza bagashema agashema yambi yes, no, no, this is not your attack. Yeah, I'm a cigarette. This is not a carie. I'm a tibu. Guys, to suit Javan was said, to suit Diana, TikTok, guys. Yeah, we're afraid this is how I would hear me say, Davasujan, and I was so near. Our moody. Aho muri hose mwese turabaramurukije kandi tubabwira ngo turabakunda turabizi ko namwe mudukunda muduhangayikiye iyo twabuze mana yanjye muraduhangayikira mukatubaza mana Aliane ndagusuhuje afite channel nayo mugende mu murebe Aliane TV show mugende mu munyarukireyo Mishu mwese aho muri mwese cyazo njya kurondogora ndavuga bose ntagira abo nibagirwa aho muri mwese mwumve ko mbasuhuje kandi mbahaye ikaze uyu munsi rero tugiye gukina game n'umudamu mwiza cyane ariko namu nagiye kuvuga ngo uyu wangu namuteka papa mutwara umugabo mese nibuka ko ari washatse mbere yanjye Cyumba kabeshya rata. Washatse mbere yanjye. Ubwo yarambenze umugabo wanjye. Aho umugabo yarambenze. Wabaye nyine umugabo wanjye waramubenze urashaka. Abuze nyine mva ni nk'Imana yari yaramubenze. Yarambenze mita nishakira. Ubundi. Eh niwe wakubenze. Ariko atanga visa waba waragiye hanze. Oya. Nje na jaranze. Uzaje kuko ngugeze kuri we ngo amuha visa. I'm going to go to the house. Ahara maji harimo atetse n'adatetse umuntu arajya tomboza ahumirije irimenetse nimba ririhiye araririhiye nimba riribisi ararirye niko gemo imeze namwe rero mugume hano uturebere who is the winner utangira cyangwa utangira ngiye gutangira se icyo ushaka niwe mutumirwa icyo uri musabe n'icyo ndi gukora cyangwa dukora utangira okay ikibazo cya mbere kiragira kite ako ushatse nanahera ko twanavugaga kare anera rerije icyo twavugaga kare nicyo ngiye guhita nangirira kandi turagishoje nona kivuga gute uragicaka twaza rero umugabo wawe ni uri winyice kurusha ko giye gutera umugore wiso Aha. Reka girek, icyo cyano ndaza kugivuga bwanyu. Kuki yazo ndi buvuge n'icyo tubanje. Ni mukanya story twa turi gutera zawe na Gashema. Exis. Kusije Tyson. Oya hari cyo bandiye kubikubazaho. Wowe na Gashema. Ndakibaza nyuma. Reka ndagitekezaho neza. Ngira udatekereje mwa cyangwa nushaka gutekereza ngira ibihugu kiri bise ku bihugu tubireke
kuko nanye ndabitinya rwangiye kwikuba oya ngira igihugu gitangizwa na ja ja rimwe uretse kabiri ntihajemo kubara iminota nako kubivamo uretse ja ja anaga ja watinze rega utekereje gucyo na muntu tatekereza ngo abikore watinze upfo humiriza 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 ngaho tora migi oya buretse nago humirisha buretse banze minduje humiriza ngaho tora nyose ko yagize reka ndebe Yes, thank you. How about this? Bishaka, bishaka, yuko. Osha, kunga tu bise. Kasta zali. Kasta zali. Baza baza Karabay gira Yeye kwaza kwaza koroshye No kari no Ribu ni foro Rwanda rimwe Rwanda kabiri gatatu Rwanda intelligence gatatu board Nabyishe. Ba binsubize nawe. Rwanda investigation. Ibo bor. Ari ko bana dinjije. Bisi we, dinjije ari kitanda mwe muri injije. Giraho. So bor. Mana, fasha nawe fatira ibisi. Ngaho pfuka. Nge nahumirije ariko. Mana mwijo ndakwinginze ewa ndashaka kuryigi asanga ari ribisi turabanye mugisha bariya nako bavumika Kwa nini zekos? Kandi rjose. Yale gana mabisi na yaji. Ndako bese na na shava. Yale nani kio hiri? Nadi bise. Chavali jizi zana bundi mo na shava kujia kuri regime kani ngo madi mabisi ngo atira regime. Thank you. Kari. Angola ni suka diri bise. Ese mwagambanaga ibiki cyagiye ko ngiye mfite amatsiko iki mwavuga ibiki nge numva bizera numva ko ari ibintu bifatika
kanyamagi mwamubonye ko azi no gutonora ngende kanyamagi banyita kanyamagi mundo je nacuruje amagi noneho naga nibwo ngire kumereza ngo unanwe iryera kibazo nasoma namenya guteka riri bise yego wamunywe kushira ikiganza akwamaho irajya hehe vuga ngo pi vuga ngo pi Tu de commun, hein, ça ne tourne la cacade. Moi, mon coup de gym, elle est bien. Yes, Christ, tu m'as dit. Vous ne jouez pas, vous n'avez pas dit. N'a pas de nom de l'eau, coupé non. Et tu as la tradition. On me dit mon courou. Je suis un peu plus de temps. Uganda, umutuku, umuhondo, umutuku, umuhondo, umukara, hakabamo ni ndaguhonda wowe uri kumubeshya, hakabamo ni inuzi, ni nyarye, hashoranyemo ni inuzi, kira gisimba ni gisimba ni gike, ariko mwabyumvise ko ndambwira wavuze iki, umukara, umuhondo, n'umutuku, hagashoranyemo ni niba ari iki ni igisimba sinzi igisimba gishushanyije iki ni umusambi bikurikiranya gusuku umutuku habanza iki hejuru nk'uko idarapo ry'u Rwanda tuvuga ngo habanza iki habanza umutuku agakurikiraho umukara akurikiraho umuhondo abanza umukara akucyaho umuhondo akucyaho umutuku akucyaho umukara akucyaho umuhondo akucyaho umutuku siko bigize dab niko bimeze gute se siba ari byinshi se turebe nyine ari kumva ko nabikoze wabikoze ute kandi wavuze ngo umutuku n'umuhondo se nyine habanza umutuku akujyaho umuhondo akanwa barire ko nakubabare na nagwa akabazame koroshye ngaho mbaza yes way, that's a party. You know, no one has a cook a match. Gira, did him was Yasha and boy. Eh, Yasha, I will. Munam, dear, come on, Savira. Niyo ndekare ko tuyisacinge natwe ntano biroroshye
Hari yindi se yasohoka nyuma yiyi? Ego Yesu. Mana ishimwe. Ariko Imana irankunda. Gira turebe. La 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 la. Helitaifa. Nibyo nkubwira ngiye zose za yari ko ni isizame imaza amezi atatu. Imana irankunda. Ndabaza. Kubaza ikibazo. Urasubiza yego cyangwa oya. Cyangwa ubwo ubica bice nakurya ibirimo. Musubiza yego. Oya, oya kankubaza icyo uri buryige. Sha wa rib koko akundi kinara mana ziko n'umundi kwiseka. Tubwire. Ngira. Ko bigiye kumucanga ibibazo ngiye kubaza byose ndi kubitinya. Ngira amazina yose y'umugabo wawe. Iryinyi. I know, nanjye niba mbikubajije kugira ngo urye. Irya. Ugiye guhita urya ibijya ugiye gutoranya. Ugiye kurya. Oya, uratoranya. Iyo utoranyije, ushobora gutora keza. Mbabarije ikintu nzi wari wavuze ko utazakora. Yere kandi hata. Humiriza. Cyapero, umugo muri murafata amabisi ukayashyira imbere. None se hari ikibazo cy'ubwo buhanga. Mana ndakwinze. Ndafatiriye koko. Nibyo. Ngo ni sasa wadu. Banza wumve nimba atari byiza. Iratetse? Akira aritonorere hano. Hawe. Hano irakindenge. Wasigaye mo rimwe ritetse. Oya se. Hano na nubwo wamenya ngo ni irihe. Usa n'urireba. Sha naryo namenya pe. Wowe uzi ko uterura ukabanza ukaryumva. Niyo mpamvu nanjye ndi buterure. Nesasa. Ego. Urarira kuri kamera. Ngiye ko nariye. Ibyo ni ibikize. Uzi ko unsetsa. Nanjye ni regime yanjye. Nawe ngo ngwiki. Tonora vuba ubwo nanjye reka mbe mbaririmbira. Abagashema yambi. Abakibubu. Mbaririmbira iyo ndirimbo. Ndashaka indirimbo mbaririmbira. Gicari, gicari. Hajya indi ya gicari yitwa gute. Ya gicari ya ndirimbo yaririmbye. Ngo shuti nyashuti nabwo igikurambirwa. Gicaniro kinka. Yari umuraza wa Petero. More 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 wararaye. More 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 we more wararaye. Ngo icyana cya mama nuzagire ngo ndakwanga ngo za munana. More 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 wararaye. More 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 we more wararaye. Abakunzi bacu twe turabakunda. Nimukagire irungu turi kuri kibubu. Ye more more naranambabara amaze n'iminsi ndwaye da shu bite se kutajya kujyama. Okay. Irya kuri kamera akwa mungana abantu twataye umuco umundi kera nta mwari wajya gurira ku karubanda akungukiriza yakuyeho kirazira ehe by'ubumore
kirazira rose no kuyibye ahubwo uzikuye sound iri bugeremo hano mona urabyo imara nago uje cyamagi urabyo imara uruka ture eh reka shaka ubundi cyane nziko nanzi ko abantu barwara ni numva ngo umuntu ugwaranije nanga namu baki niyo bagira umubiri gusa Nukurikira twari dufite ubujije nawe siko warubizi numva ngiye umwana ngo urwaranwa neje ako uri umwana w'ejo bundi ugiye cyacu cyakera ngo nago yemerewe ngo kunywa amatangwa ararwaranwa neje amenjira n'ubwo nari nyizi wose warundi ndi warubizi Chamaza chini kwa hituzi yu mna na yu mna kwaenda jaja kanga maji. Oya, iko shabda tare, micho na mlenya njira. Uraje kure bina sarunu kufungura tu kaka dhiti. Chere mono yu jaja kama nyama, aga furutu. Na nani mbira yuko kama kwa? Bara boga kama ni ne ya furusi. Ari kubu? Yeye wada yuko adueri. Ita yuko kaya kama kwa? Akita, gona kwa kwa asha na aneri. Ngira abantu iki kibazo n'undi twarakibanjije kuri kibogo barakimbaje nanye ndatsinda ngira abantu mu Rwanda bageze 1M mu Rwanda abanyarwanda bafite 1M nimo sabe umbaje bangahe bose abazifite ntago sabe mbonye The Benny. Nanu kala jira na magana tano manza. The Benny. Yeah, yeah. Medi. Uvavuga nyine wakabaye bose bavuga. Nabo nyine nzi. Ubwo nyine utabazura rya. Eh wambiye abantu uzi inzi. Abantu oya ni bangahe? Bafite subscribe. Unabavuga igihe umuntu abavuga. Nabo gabonze. Ntabwo ari bo bonyine nyine. Nibwo uza ariko si bo bonyine. Aho wambire bose nibuze. Ndabaze. Nibo bari ho ku niho bari kuko na bintu biri mu makuru bivugwa. Ni bangahe? Banzurye nyine ndabakubwira urangije nawe ndabakubwira. Kandi oya ibyo ni rya already uratoranya n'irindi bazu turanye ndushaka gutoranya ibintu sukarya biriye ne mama mbaye binde birangira nariye kuri iryo gi gute shira hano sire shira ha pomerize ako iki kibazo urandiye urandiye ndabakubwira ne sabe ne mbonye ne medi ni red blue jade ni afrimax
ngahorera mama ako nago wambwiye umubare wambwiye nakubwiye abantu nyine bafite 1M iyo utabazi rero ijya kuko babazwe ni bake cyane rwose no umiriza shira hasi ako banza uje nari rero no subira igirire bigeza bite oke rigire genda ko babari murakoze kandi utamire rwose cyane Je vous souviens,
ngaho mbaza twumve. Mbaza twumve. Yego kubaza. Nubona ikibazo mbwire ngaho mbwira wowe. Inkoko yabikiye Petero yari yandi. Ngaho. Wibeshye na uganze muri bibiliya. Yero nirango ko yabikiye Petero na guyizi. Ntabwo biri muri bibiliya. None si inkoko bakavuga ngo ni inkoko yo kwanuze. Cyagiye Yesu yabwiraga Petero ngo yarabitse. Yaha yari yandi. Na nyirayo. Aho warabeshye. Na nyirayo. Ni inkoko ntabwo biri muri bibiliya nyine. Okay. Ni umuturanyi wo kwanuza hajya ya murubiki yagiye he kwa Pilato ra ubwo ni ya Pilato niyo kwa Pilato ana pasteri hano wowe gikora okay nacho njewe ndumwe ara pasteri ko sinsoma biri ya cyane nk'uyu ni wowe uhora ujya kubwiriza ngaho bivuga yewe ariko nabajije nabwiye ni ibazo ufite n'abaranze abasubize ujya kuvuga ngo umwana wa pasteri bambwire yari umusirikare wahese kuko nawe ari muri abo ngabo se nimba aribyo nabwo wavuga ko ari ya Pilato si bari bari kwa Pilato si bo bagiye kumucira urwo gupfa ubwo babwire njye nabashije ako nawe rero bibiliya batangiye nawe kuyigira uzi uko hari utubazo ugira amatsiko tw'ubufokeni none z'ubwo mwawe inkoko bazayimarisha iki mu buzima bwawe inkoko yo kwanuze njye nayimanyera iki yari yandi nyine buriya se hanyuma iranyigisha iki tuvugisha kuri iyo nkoko ndajya kuyimenya ngo iranyigisha iki.